diegob.com. Sinzi gihe tsigaje kwisi, sinzi umubare w'inyenyeri, ariko hari kintu kimwe nzi neza, ijana ku ijana nuko ngukunda. Yehe, wowe nzira igera ku munezero wanjye, umutima wanjye wawuhinduye iriba ry'akanyamuneza. Indoro yawe inkoraho ntashyikira, mva ndagukunda, ndagukunda. Rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, mbumva naguhobera gusa ngatuza. Urukundo rwanjye, irubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho. Ndagukunda. Nkozeho numva umubi irusubijwe, nkumbi yuse kugase kundeba, biryohera umutima wanjye. No mu bandi mba numvurisha maryanjye, niwowe nambara nambara nkaberwa. Kuba kure yawe niyo ndwara ya nzonga. Inseko yawe inkoraho ntashyikira. Ndagukunda, ndagukunda. Rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, mbumva naguhobera gusa ngatuza. Urukundo rwanjye, irubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho. Nisegonda kuko ndagukunda. Yegob.com. Ibyo ntukabishidikanyeho kuko njye ndagukunda. God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I plan for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever, I promise to never lay you down, baby, this is my love. I belong to you, I belong to you.
belong to me. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. Can you see the red? See the I pay your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele. Milele. Pe utaona, utaona, pe utaona. He's gonna have any man. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. Yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful. Make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away? Far away. Mm-hmm. You love me better. Better than I love myself. I just want you to know. You trust me better. Better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever, I promise to never. I belong to you. Belong to you. You belong to me. Belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. Can you see the red? See the I pay red. Your umbrella. Umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. This is forever. Forever. I give you my heart. This is my vow. Maraika, anjel,
Evariste uraho eh muraho na mahoro baze rero mumeze mute hari iwanyu yewe turaho turakomeye ariko namwe ndabona muraho reka duhoberane bicuro bishire muraho muraho bisashije ahimbazwe na mahoro hari iwanyu na mahoro karibu rero hano mu muryango Habanimana Ephrem turakwakiriye iyo murakoze cyane ariko uturuka hari ikirambi menya urugendo rutoroshye reka n'irivumbi byaba byakugezeho ariko ndagira ngo yewe nibyo byo muvuga nibyo murebye n'aya masaha hageze birigaragaza akomeje kugenda tuvugana mbabwira imbogamizi nagize yego nabyumvise no murebye kure rwose murakoze abasore banjye rero mvuga rimwe bakiva kabiri nari nzi kuri buze hano turafite umutobe wareba uri bugutsirikira icyaka nafashe aka kari hafi yanjye ndirirwa njya kure kubyo wateguye byose ari byiza nanjye yari ibyo byose turasangira ndabanza ndebe uko ubigenza urareba ngo menye uko nitwa wumvise bimeze biraryoshye biraryoshye bimeze neza ni umutobe mwiza na ka kavumbi numva kagenda kamanuka nuko rero ngaho icara ugubwe neza turi mu gitaramo yego ariko uri kumwe n'abandi reka nsabe banakwegereze bose batsirika icyaka kavumbi ntikarashiramo neza geza hino turi gutarama rero turataramana kandi mugubwe neza hano mu muryango wacu murakoze kutwakira reka rero nsabe n'abo mu muryango wacu wa Ephrem hamwe n'abo bamwazanye babakire babampera amashyi mwicare mugubwe neza murakoze cyane mumfashe dushimire intore y'umuryango Emmanuel mumfashe tumushimire mukirigitananga rero ndumva yakora mu mirya tugakomeza tugatarama hari byinshi twibuka uyu munsi turibuka ko mituwere twigeze kure turibuka ko tumaze iminsi ndetse tunateganya guhesha amasakramentu atandukanye ibyo byose rero nk'umuryango tuba tubitekerezaho ariko ibyo byose tukitaramira tugahimbaza Imana mbabereye imbere mbaraje imbere nabibonye kandi n'ubundi baracyatwakira rero yewe uhagaze hano yitwa Francisco ubundi amazina yose ni Munyaneza Francisco Saveri duheruka hari icyumare mwavuze mutevariste hari abari begeze kuri impimba turi kumwe niyo mpamvu mwibutse iryo ngiryo ariko ayo niyo yanjye nta kibazo murakoze hanyuma rero uko mundeba gutya ndi intumwa turi kumwe n'iyi sibo iturutse mu muryango wa Gatera Damiyani dufite ubutumwa yaduhaye igihe cyago n'ikijya rwose turaza kubuvuga ariko Damiyani ni umuntu Imana yagiriye neza yamuhaye umugisha mu buryo bwose rero yatubwiye ati ndabatumye mugende mujye kwa Habanimana arabanza aratubwira ati abo bantu ni umuryango w'inshuti kidusanzwe tugenderanirana ati nimuhagera mubanze mubasuhuze reka dutange ubutumwa tubasuhuze turambure ibiganza dusuhuze abo kwa Habanimana arongera aratubwira ati ni abataramye ati nk'uko natwe dutarama aravuga ati nimuhagera mugasanga barimo batarama mwifatanye nabo na kera mu muco nyarwanda abantu barashyigikirana ati rero
Mbye Emmanuel igera ijuru. Yabwiye ati waje ubizi neza ko turi mu gitaramo. Eh ndabizi kuko ariko abiganiriyeho kenshi. Igitaramo gifite ingingo nyinshi. Eh arambwira ati rero ugende batwererwa intwererano mu muco nyarwanda nuko gutarama mukomeze kwifatanya ariko mutifatanya barimo bakureba ikijisho bagira ngo nti muri kumwe neza ati ubahe intwererano batwere oya nibyo muryango wagaterano wa abantu imana basanzwe bagenderana baratwererana ntabwo ari ubwa mbere yego iyi intwererano rero turayishimye amashyi menshi amashyi Kwa hiyo yaboneka mu bimenye ntimuze kungayisha hanyuma kandi nababwiye dukomeze dutarame nababwiye ko hari n'ubundi butumwa yaduhaye numvise muri gutarama nibyo nta nubwo dushaka kugira ngo dusanze ibyo dusanze nimuza kubona bikwiriye mwadushyira kuri gahunda rwose tukaza gutanga ubwo butumwa murakoze Ego wakwicara mu gicumbi cy'umuco imirasire igahungirana nka ka gahonga ndimo ndavuga ati mvumye uzakuvuga nabi nakubonye ugitunga gutera intambwe utera guza usanga izuba rya kibera inka ntago ryijugunye mu gicu urambwira ari uko rimaze kwijugunya mu gicu reka nanjye niyambarira inkweto nicire mu gicumbi cy'umuco uri bumbwira izuba rya kibera inka ntiyizugunya mu gicu reka byabaye byabaye ntago bitinda rwose namaze kugubwa neza kandi iryo zuba ryamaze kujya aho rigomba kugera erega kuva wageze mu karasisi ko wivunika reka uvuze ko nawe ushaka ko tugushyira cyangwa se ufite icyo twaza kuganiraho reka turareba mu ngingo dufite iyo ngingo yawe tuyishyire umurongo kuko ntabwo twakwanga kuri buyigeho cyane cyane kuko waje uri umutumirwa kandi umutumirwa hano iwacu afite uburenganzira bwo kugira ngo nawe aze kugira igitekerezo atanga murakoze cyane mumushimire mushimire uyu musaza ndabashimiye cyane nari ndiho mvuga ngo reka babyige neza hari abatondekanya ingingo turi bwige sanse nk'uko wabivugaga turangije ingingo nk'ebyiri ya mbere twarebaga niba mu muryango twese twararangije gutanga mituweli y'uyu mwaka wa 2022 2023 twasanze byaragenze neza ni na byiza ko tugusangiza ku iyo ngingo Indi ngingo ni imihigo y'uyu mwaka dutangiye nyine harimo iyo yo gutanga mituweli ariko n'uburyo tuzahinga neza muri iyi suzeri tugiye kwishyiramo iri imbere nayo twayirangije ingingo rero zari zisigaye zari zo mu bindi ari byo turi guteganya byo gutanga amasakramentu n'icyo gituma ubona turi kumwe n'abatambyi ndabibona rwose rero ndagira ngo banyigire neza barebe kuko ni yawe kuko witateguwe mbere turayishyira mu bindi bazi kureba uko tubitonda neza bari bumbwire hariya umusore Martine niwe ujya dukorera ibyo twita planification muri rwa rurimi rw'amahanga arareba aho turi buyishyire aratubwira ubwo mu kanya baragusubiza murakoze utuze ugubwe neza murakoze mwongere umutima ndamwizeye murakoze ntore nkuru mu muryango wacu Emmanuel bashyitsi bakiza twabakiriye kandi nabitubwiye neza twese abasigaye ko n'ubundi dusanzwe tubana biri ku gapapuro tugasanga iyo ngingo iramutse igiyeho nta kibazo twagira n'ibindi twabyiga bikagenda neza ahubwo niba munyemereye
numva hari ingingo n'ubundi yayivuga hanyuma tukumva neza icyerekezo cyayo. Francis ko wavuze ngo Maritini uramwizeye buriya wasanga narabanye mu itorero twarabanye ariko natwe tujya tumwizera ntabwo ajya apanga gahunda nabi buriya niba hari aho wamuriye urwara asanze bitari buriye twaguha umwanya nawe ukatubwira iyo ngingo tukayumva maze rero mu nyemere nigira ijuru kugira ngo rwose ubutumwa cyangwa se igitekerezo cyanjye ngitange ntabwo Maritini ari ukumurya urwara kundi ahubwo ni uko imico ye yararezwe afite aho abikomora ari umuryango wo kwa Habanimana nta kibi tuhazi ni nayo mpamvu mu kuza tuhagana tuba twumva nta gishyika ubwo rero si ukundi kumunyuraho ukunda ahubwo ni uko nzi ko biba bimeze neza kandi Manuel nawe turaziranye dusanzwe tuziranye uko nakubonye rwose nakubonye mu Imana nta kibi ndabizi murakoze rero gikomeje ngira ngo ibitaramo nk'ibi murimo natwe turabigira hariya mu cyanika ni mu bufundu numvise duhuje gahunda natwe duherutse kugira igitaramo nk'iki ngiki ibyo umuco n'umwe ururimi ni rumwe turabisangiye nk'abanyarwanda duherutseho natwe kugira igitaramo nk'iki kuko namwe mukirimo ku itariki ya 30 twe niho twakigize zo kwa gatandatu tureba mituwere dusanga kuko namwe hano ubesheje umuhigo usanga natwe ni uko bimeze hanyuma kandi n'ubundi igihembwe cy'ihinga turimo tureba iyi season uko imeze rwose igitaramo aka twarakigize hanyuma rero muri icyo gitaramo harimo twishima iyo turi gutarama harimo ababyina bivuga nk'ibisanzwe namwe hano nabonye rwose duhuje umutwe n'iyo nahoze kumeje kuvuga hanyuma rero turimo dutarama twanezerewe umusore wacu aza yivuga bidasanzwe ko yivuga yari acyuye inka araza aratubwira ati rero ndabona mwishimye ati nanjye mfite irindi shimwe nshaka kubagezaho Imana yakoreye igitangaza tuti ese mwana icyo gitangaza ni ikihe aravuga ati naraye neretswe yuko nasuze numvise rwose naryamye nijoro numva ijwi riryo rirambwira ngo uze ukwiriye kujya mu ruhando rw'abantu bakuru ukayitanga inama ahubwo utari kuzihanga tubanza kuyoberwa ibyo ari byo tukibaza uyu mwana ni ibiki se n'iby'abana ariko twareba koko ukabona ntabwo ari mu by'abana nuko tubigenzura nk'abantu bakuru rero bamubanjirije dukomeza kumubaza tuti ese urimo uravuga iki ati ndumva narakuze nshaka gutera intambwe yo kubaka urugo ubwo rero twumva ni igitekerezo kindi ni ikindi kivugo kije kidasanzwe niko kumwegera rero tumubaza neza tuti ese urumva byagenda bite aravuga ati yewe nashimye umukobwa sidashaka kujya kumusa harimo uwo twari kumwe aravuga ati wa mwana we kuki wagiye kwishimira kandi turi ababyeyi duhari twagumye kukurebera cyakora aratubwira ati babyeyi igihe cyayo cyabayeho ukajya mujya kudusabira
batazi abo mudusabira atari ku bungu twageze mu cyerekezo 2025 ubwo rero kuko bamwe badushesha kanguhe abo basese shahu icyo cyerekezo 2025 bimeze bite ibwo atubwiye ati muri uru Rwanda rwa perezida wacu Paul Kagame ati bimeze neza turimo turagenda mu iterambere nuko arushaho kudusobanura ibyo tutari tuzi hanyuma aza kutubwira yuko yakunze umukobwa witwa Usengimana Penina kandi atubwira n'iwabo ariho hano kwa Habanimana hanyuma hari undi musaza twari kumwe ahita amubwira ati sha turi umugabo ati iyo dusanga warahisemo undi muryango byari kudusaba umwanya wo kujya kureba no kwibaza iby'uwo muryango atariko aho ngaho nta kibazo ubwo rero nibwo yavuze ati ndashaka ko uzajya kumusabira uzi yuko twaje gusaba irembo uwo mu mihango y'ubukwe byabibamo turaza turaganira irembo twabasabye ni irembo ryinjira inka rigasohoka abageni icyo gihe murabyibuka mwararitwemereye ndetse rwose dusiga tuvuze tuti ntabwo tuzabasendataze muribuka ko mwanatubwiye muti turabyemera turabishima imiryango yacu ihane inka n'abageni ariko ntabwo tuguhaye umugeni igihe mwaranatwemereye muti arahari nta kibazo hanyuma duhana amatariki rero yo kuzaza kumusaba n'imiryango ihari cyangwa murabyibuka mwaduhaye uyu munsi hari hagiye kubaho guteba ariko duhita dutebuka kugira ngo tudatinda cyane kandi twabashimiye ko mwatwakiriye rwose mukumva n'impamvu zacu hanyuma rero kwaje uyu munsi kuko twari twabisezeranye tuje gusaba umuryango wacu tuje kubasaba umugeni ubwo ubutumwa rero butugenza n'icyo kitugenza twaje gusabira umusore wacu turaza kubabwira igihe nikigera turacyaganira ariko ubutumwa nyamukuru dufite ni ubwo ngubu murakoze cyane na Franswa ubutumwa bwawe cyangwa se ikikugenza twacyumvise ariko menya uwo mwasanye hari abatabyumvise neza bamaze kwivuga mbona ni mu bimwereka barasa naho batashyira ariko nabyo bijya bibaho hari abagerageza isigo yo gushima ijambo bw'iryo yabacu abacu nta bisigo rero nk'uko wabivuze twarabonanye wageze hano mu muryango tubwira ko waje utumwe n'umuryango wa Gatera muje kudusaba irembo yinjira inka igasohoka abageni iryo rembo twararibemereye twari bakeya muri make wabonaga ko bibake cyane cyane yari jyewe na nyirarume na se wabo gusa yibuka rwose uyu munsi rero hari twakubwiye ngo umuryango uzaba wateranye cyane cyane ko numvise ko hari izindi gahunda twari dufite nabyumvise rwose kandi uti uyu munsi uzaze usaba umugeni ntabwo twatangaga umugeni ntabwo umuryango wacu rero wa Efuremu nk'uko nyakubahwa Franswa bivuze yageze muri uyu muryango wacu asaba irembo avuga ko atumwe n'umusaza Gatera n'umuryango we ubwo rero murabizi umuco wacu twari kwiga mu irembo
Nkuko rero twagiye tubiganiraho na mbere
hari amazina mwagiye mutubwira yitwa kandi natwe twumvise ari amazina meza ndetse no mu muryango iwacu ayo mazina tugenda tuyita kuko nabonye byinshi tubisangiye hanyuma rero mu kumusaba nk'uko mwabinyemereye murakoze kuba mwemeye umutobe wacu tuvugiraho ntago twaje kumusaba gusa nimbo kuboko ahubwo twaje no dufite n'inkwano rero twazanye inkwano za mbere nimba mubinyemerera reka nsabe wa muziritsi wacageze bugufi yaje yigire hino nanjye ndabyizeye ntabwo bafite kuko ingingo yacu ndayizeye turabimenyereye kwenga urumva ukuntu kavuga hariya nibwo buziranenge buriya buriya ni ubuziranenge ibufundu ni ibufundu ni ibufundu nibyo urabona ko urabona ko bimeze neza ndabizinge mbona ntambukaho ugiye kwegeka hariya niko bimeze rwose inkengero za Nyungwe buriya iyo batari umukipfu ntabwo kari agafuro kari kuza kiriya nicyo kimenyetso kibitubwira yuko ubuki ari umukipfu umeze neza nawe uraza kumva urabyumva narebye igisigaye ni ukumva rwose ndabyizeye kandi burya ntiwajya kwahabana imana ngo ujyane ibitameze neza kandi nawe ari umuntu umeze neza ntabwo twabikora ntabwo twabikora rwose oya ntabwo wabikora oya ndabizi ntibikabe kuva kera urifura rwose uri umukristo ntabwo ibyo wabikora oya hoye aho rero ndazimenyereye reka ingingo yacu ndayizi aho rero nimusomeho murambwiranye wabanjize ukambwira nawe niba twebwe ingingo yacu usanga ntakwiriye gusoma ukambwira uti rurerere oya ndabizi ndabizi hanyuma uze kumbwira uti ndumva ihuye neza sakwe sakwe rero nibyo wagishubije rwose nashakuje n'uwo turi kumwe nibyo ariko mwashimiye umusaza ko azi kuganira aho rero shyira mu ijigo reka kwereke nibyo iyo byagenze amashyi menshi iyo bigenze kuriya baba bayishimiye nibyo komeza ijambo ryawe ijambo ryawe turi kuryumva turabitega amatwi murakoze cyane rero nicyo rero mbabwiye yuko ntaje ariko sinze gusa nimba kuboko kuko amazina y'umukobwa wanyu ndayazi mbanje kuzana impano za mbere munyemereye nazizana nkaba azibashyikiriza ubundi tugakomeza igitaramo tugakomeza kwishimana turakwemereye nk'uko twabikubwiye wisubira hafi gira hafi nyaboneka tumuhereza wantwaje kuko umuryango wo kwa Gatera ntabwo atuma umwe ndetse kwabamo intore zirangaje imbere ariko afite umuryango nk'uko namwe muri umuryango ubwo rero ntibegere hafi ndabizi kwa Gatera hari intore ntabwo ari imwe ni intore nyinshi rwose niko bimeze kandi nagiye mbibona namwe kandi uyinyakirire ndabizi ko namwe muri abatunzi ndabona yanditseho jambo ngira ngo mwabibonye jambo yahoze ari jambo ni jambo bavuga ko yifite abafite ijambo abafite ijambo kandi yiteye ubwatsi nabwo
cyo ubwatsi burakura reka nsabe muri umuna wanjye anyumvire kwihiye birahiye maze rero ntabwo ijya igenda yonyine iriya itera ubwatsi iyingiyi ikabubagara ntabwo twashatse ko ubwo niyiheta nabyumvise niyiheta nibyo rwose urakoze kandi ni zimwe nk'uko iya mbere yari ihiye ndabona uruganda rirumye nashaka akomanye wumve cyane biracyari ntugire ikibazo nta mpungenge mfite rwose byumvikanye byumvikanye murakoze maze rero ntabwo ari cyoze gusa iyo tumaze gutera ubwatsi ugakura tukanawubagara turabwahira iyo ni imashini yahira ubwatsi uko bayikoresha sinajya kwirirwa mbibereka kuko murabizi namwe musanzwe mukoresha izi mashini mashini ziko ari nyinshi zigira n'amazina iyi ngiyi ni imashini itagira izina oya ifite izina yitwa ngo iki izina ryayo baryita ntajoro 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 ku mutunzi yego arakora igihe cyose amanywa n'ijoro amanywa n'ijoro byose yego yego reka rero maze rero iyo inka zamaze kurisha turadahira zikanywa iki ni ikibumbiro ikibumbiro iki ni ikibumbiro ikibumbiro kigezweho kuko nibyo reka urabizi kuko hariya mukunyu twasanze tugiyeyo mukunyu umuntu yaragendaga akazijyanayo ibidukikije kuko iki gihe muzi ko byagiye bihinduka twororera mu biraro niyo mpamvu ikibumbiro kiza kikaza hafi hanyuma rero urabizi ko twajyaga tudahira nk'uko twadahiraga urabizi uretse ko ntabwo twajya kwirirwa tuvuga ngo twerekane uko twajyaga tudahira birazwi rwose kereka abana n'abashumba nibo burya bajya babikora gutya turafite n'abasore abakenera kubireba baza kubireba cyangwa se ndabona aribo babwira amazina y'inka ariko narengize ngo aje hafi ngo nta mpamvu kandi tubiziranyeho yego yego hanyuma kandi nacyo cyakorewe mu ruganda ndi kubibona ko gifite izina ritangaje ese ubu ni izahabu hano se urabona ishema mu rwanda yego ni ishema yego hanyuma kandi rero inka zacu zirakama iki ni icyansi ni icyansi uruganya rwose kuko iyo zamaze kurisha ntabwo buriya bwatsi buba bwatewe na cyozi ntabwo ubwo bwatsi bugoha inka zirakamwa hakiri icyansi rero yego rwose icyansi twakibonye kandi turabishima maze rero ndacyari imbere yanyu waciye bugufi yese murakoze mbije nikwije mu buryo bwose bwohoshe none se fara aramekarame harya mu byiciro turi gukoreraho uyu munsi cyangwa muri iyi minsi muri uyu mwaka urabizi ndabizi rwose uba mu kihe cyiciro se murakoze cyane tugira ngo sindi muri cya cyiciro namwe murimo turi kimwe kuko nashimyeho nishyikira icyiciro cya kane
kimwe namwe murimo none se uroroye uratunze uracuruza yewe kende umutunzi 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 rwose ga turi kimwe na umva turi mu kiciro turi kimwe rwose turi kimwe ariko ababyeyi ngo nimunganyisha nyaboneka ubundi nibyo mu muryango wacu turakosha ariko yuje uri umucuruzi tugukosha nk'umucuruzi waza uri umutunzi tugakosha nk'umutunzi haza uri umworozi nabwo tugukosha nk'umworozi ndabyumva ariko ubwo uri umutunzi yego ni byiza reka tugukoshe reka nsabe murumuna wanjye muhe uwo mwanya nawe agukoshe nta kibazo rwose murakoze yakuwa faraswa rero nkuko mwabitubwiye mwabivuze umukobwa wacu senga imana pe na nkuko wabivuze agira n'andi mazina agira n'irindi zina tukunda kumwita mu muryango tukunda kumwita mukobwa jana zumva tubivuga uyu mwanya rero utubwiye ko waje wikwije kandi nk'uko ubizi nk'uko ubizi umuryango nyine wacu wavuze kuziranye n'uwanyu umukobwa wacu turagira ngo umukwe murakoze cyane rwose ngira ngo umushima byo naramushimye kandi mwumvise ko atari igihe nabanje kumushima ni wa musore wacu bahoze bavuga ndamusenga kuko nawe babwiye yaramushimye abitugejejeho rero twumva rwose uwo muryango ni umuryango mwiza rero nagiye kure rwose naje nikwije kandi murakoze kumvira muti ukurikije uko umukobwa wacu ameze n'ayo mazina ingaho muzo wazanye uranyamo izo ushaka ariko rwose umwere mufashije mwambwira muti izi nizi kuko uyu mutunzi se ntaba afite amashyo murakoze cyane umva ariko nk'amashyo narisabye rero kugira ngo inzuri zacu ziregeranye kuko twahoze tugaragaza ko duhuje byinshi ziregeranye ntangiye kubwira abashumba ngiye kubatumaho barobanuremo ishyo ry'inka ijana hanyuma bazishyire uzanyu rero muraza kumbwira nimba zagezemo murabaza namwe ariko nange ngiye gutanga ubwo butumwa bazishyiriyeho twanze guhita tuzijyana tutaramenya ngo ari budukoshe zimeze gute gusa twari twikwije nk'abatunzi n'ibyo ariko murakoze tugiye kugikoraho mu minota mikeya rwose murabaza bumve ko zageze mu rurimi rwayo yewe ndafite nkunda amatungo kandi afitewe n'umutahira ibyo rwose ndagira ngo bagende barebe mu kanya baraduha igisubizo yego mve nkunda amatungo tubwirire umutahira ntafate iryo shyo ryose utere umujugujugo waho ugarukira mu rongora izo ngizo zisanga izindi hanyuma muraza mutubwire kandi nibyo rwose nta kibazo gihe nkunda amatungo wanjye ataragera hano
naba batahira ruwange nuwawe kugira ngo baze batubwire ko ari byo yari bi byose urikije ubutumwa bwangiragaho nubundi bambwiraga ko hari icyo bari kubona kandi nize ko wazanye isuba waje gutimazi rwose ibyo rwose niko bimeze ubuziranenge cyo muvuga nicyo uko byagenze nagira ngo uko hoze umbwimbwira bambwiye kutagendana na Damascene ntago tujya tugendana ariko uravuga uti ndi bumutumeho nimba rwose akenewe niba ari indege uri bwohereze mfite uko mbigenza iki gihe byaroroshye kumutuma hagati aho ariko akiri mu nzira turabona nkunda amatungo yaje kuri bwa butumwa mwamuhaye reka atubwire uko asanze bihagaze muhereze mikoro atubwire nayibonye ari imvuguruza mutavu w'ikarongi bayitutse ubere mu gitondo iritukura yagiye gushoka ifite ibinono irimba n'ishotse n'umugongo mugari uterekaho igisabo nibyo ngibyo rwose nibyo yakoze yakoze cyane maze rero uko nakubwiraga ko ntisabira nari maze kumutumaho Damascene waje sha nibyo naze turamukanye genza rwose marite ngaho nabahawe harageze reka ndebe ko mbagenza mwatwemere ko mwasinze ndetse muhabwa n'amasezerano ariko buriya amasezerano bisaba no gutegereza ibyo rwose igihe kigeze kuko uyu munsi igihe cyageze isaha ikagera hari kikagera bimaze igihe uyu munsi ni uwo gusubizwa arasubizwa
arasubizwa rwose nategereze apfa kuba ari amasezerano apfa kuba ari amasezerano nanjye mbibubereyemo kugira ngo rwose nk'uko Imana yamubwiye uyu munsi aze gusohorerwa amasezerano aha ese bajya banatarama turabataramye rwose icyo gihe abagize icyifuzo mwari muri mu gitaramo ngira ngo niko twahoze tuganira nabyumvise turatarama dufata igihe cyo gusenga kandi nk'uko umuryango wa hano naho mwise umwana musenga imana namwe nk'uko muri abanyamasengesho cyane ko mufite n'abashumba ariko buriya mwabonye ko imiryango ari imwe muzehe manweri urebye buriya musaza wundi turi kumwe w'umushumba mwahoze mutubwira muti dufite abashumba natwe murabona ko twaje nabo kandi ni igihamya ko twese turi abakristo ndabizi rwose nibyo umuryango wanyu tuzi ko habamo abasogokuru uri kubabona na ba nyogokuru ndetse imiryango yose urabona ko ihari hano rero haje umugabo witwa François atubwira ngo aje avuye mu muryango wo kwa Gatera araza aza dusaba umugeni tumubajije uwasaba avuga ko ari wowe tumubajije uwasabira ari umuhungu wabo witwa Damascene Damascene uramuzi yego ndamuzi ni inyamikoro zitumvikana farama mikoro bayumvise bayumvise barariyumviye abo bari kumwe menya batayumvise ambiye rero ko Damascene ntamuzi mu by'ukuri yari yaratubwiye n'ubundi ko hari umusore bakundana bamenyaniye mu itorero ubwo rero nagira ngo nini nakubwire ko dusabye bamaze kugusaba umuryango twabemereye turabakosha mu gihe twemeye rero ko n'ubundi bagusaba none se uremera kujyana nawe yego ndetse
umwana wacu ntajya gutenguha arabyemeye ndagira ngo musabe yongere arambure ibiganza asuhuze umuryango nabo bamwakire ariko banamenya ko atabatenguye arambure ibiganza basuhuze ubwo rero Yakuba Francois nkuko atuba rwose wadusabye umugeni ariwe Penina nagira ngo nkubwire ko kandi nkuko wari wifuje kwaza nawe ukamuramutsa nagira ngo uyu mwanya ni uwawe wakoze cyane Penina we Sasha abasaza bawe baratuma tukujyana gusa bakuduhaye ikota amase murebe shahu murebe kuba twabivuganye hanyuma izi ngabo zibanze zegere ku ruhande zatuje kwegera Penina kandi twamusibye bakaba baduhaye yee tambuka tambuka uze hafi tamasendi rero arabizi arabizi nabaje natambuke natambuka afite uko aza kubigenza hanyuma tukegukana Penina nyine by'ukuri buriye afite ibanga afitanye reka tumureke twumve ikivugo cye yegere hafi banze ndabona afashe mikoro reka twumve nta kibazo nimba yumva hari icyo ashaka kuvuga ngaho numvise ijwi ry'uwo nkunda impumuro nziza ingezeho karabo keza gatatu ubwiza iyi mpano rugabamaye ubaye uwanjye mbaye uwawe twibanira karamata ubaye uwanjye mbaye uwawe twibanira karamata ubwari bwawe kari busanga nyugukunda uwitonze akamishashi uyu munsi ni umunezero uwitonze akamishashi uyu munsi ni umunezero umutanga amashyi akimara kuguhobera nawe uribwiriza aravuze ati uri muto cyane nawe urabyumva ati uyu muntu umurinze reka ngerageze kumuha isimisa n'umutima wuzuye intimba ati nanjye rwose dore uyu ni umutaka ejo heza hazaza izuba rirahungirana maze rero murakoze gira hafi mbanze mvere ku muryango ushaka maze kuko Damasene yateye intambwe aza imbere mu nyemeye no kumutinda n'ahubwo mujyane mwereke Damasene cyane ko ariwe twamusabiraga Damasene ngaho Penina baduhaye twamusabye nimba ukomeza kuririmba nimba ukomeza gutarama bari banavuze ngo ntituzi gutarama ariko bamaze kubona ko tubizi ngaho komerezaho rero naguherekeza guze kusura nasubiza amaso inyuma ndeba kurenga ibicuro by'uyu munsi byahoraga mu mutima wanjye nkuko byagenze muri Edeni natwe uyu munsi tubaye umwe nkuko byagenze muri Edeni natwe uyu munsi tubaye umwe umva ijwi ry'uwo nkunda impumuro nziza yingezeho wowe karaho gatatu ubwiza ngiyi impano rugabamaye ubaye uwanjye mbaye uwawe twibanira karamata ubaye uwanjye mbaye uwawe twibanira karamata bahuye uyu munsi ndetse
akishimira ko Imana yabibabwiye kera uyu munsi bikaba umusore aravuga ati akira iyi mpeta nkwambitse kubera ko washakiye isima iri ku mutima wanjye kandi ti ubyo uzakuvugana umukobwa nawe aravuga ati yasondetse amaso nk'uwabitojwe intege nziza z'imiseke aravuga ati yahogoza amariza bereka bereka ubu niba abakobwa rwose nimero yawe urayibonye umusore aravuga ati akira n'aka karabo ka gitoha imirasire ihumbyane nka ka gahonga kandi nkwicazemo mu gicumbi cy'umuco ariko reba ukuntu ari magarika ibyano akabigeza mu gihumbi rero nk'uko bari barabyiteguye bateguye n'impano reka rero turebe abana bacu bahana impano Damascene ati Penina akiri impano tumwe nayiteguriye kuri uyu munsi ariko mumfashe tubashimire bayaka wa wundi rwose ntibagayisha kuko ibirori ni ibyacu kandi tugomba kubafasha kubyishimira murakoze cyane abanyamakuru nabo bafata amafoto n'amashusho kugira ngo bigende neza Penina nawe ariko ati impano umpaye nanjye ndakwifuriza ibyiza hariyo naguteguriye kuri uyu munsi reka abayinzanire nyigushyikirize umuhanzi ati mubwire uko nagukunze bimubwire rwose uyu munsi ni uwawe uburenganzira ni ubwawe mureke dukome amashyi twumve ko nazo ziboneka murakoze cyane reka rero bakomeze n'ubundi batanga impano bari kubiganira hese barekeza hehe ariko babyumvikana ubundi tukabayobora kwa Penina kwa Damascene kwa Penina bagiye ubwo rero bamufashe reka nkwereke umuryango wanjye ariko ibyo bazirikana ko naca ko abantu izehe ubutwari bwatumye tugera ku rwego tugezeho mama ati ndagukunda cyane ati ndazirikana urukundo n'uburere bwawe ati rero kuyo nakunze tugiye kuzabana karamata ati nagira kwayi bahitiyemo kandi ituvuye ku mutima amashyi impundu murakoze cyane barakoze cyane nawe data ndavuga ubukombe nibagiwe ibikwereye abasore n'inkumi bo karamba ati rwose arimo arumva izo mbavu kuko abonye imuhoza muhore zihogoza hano hari umukobwa Penina arakira inyeri igacika inyinya uruhanga imana yararwunamuye hano hari umusore ukwiye aravuga ati nanjye wamereye uruziga nanjye uyu munsi ndaguhata imbuguyu ati uhagarariye umuryango uyu ni umusore wahawe uburere aravuga ati reka nce bugufi data akira urinde izuba uruhanga rwawe data imana yararwunamuye uyu musore kuri garagiwe n'izindi aragira ati reka mpobere umuryango aravuga ati udufasha gusenga
ugashaka isimisa n'umutima wuzuye intimba atwigize juru turaho duryanye Penina aracyamubwira ati reka nkomeze ngutambagize utere intambwe uteraguza usanga umuryango yego nibyo ni byiza cyane reka tubasabe bahindukire bahindukire abandi baragenda babaza hafi babasange nta kibazo nta kibazo reka tugendane n'amasaha ariko impano yanjye But
finally find the courage deep inside just to walk right up to your door. But my body can't move when I finally get to it, just like a thousand times before. Batambuke hano hari imyanya yabateguriwe mutare hano hari imyanya yabateguriwe damasendi rero barumuna bawe hari urugendo rurerure bagomba gukora kugira ngo batere intambwe nk'uko wateye uko wayiteye ariko yenda reka turebe ko bamenya akenge ubutaha yenda bakazagira bakazatuma umusaza Francois nawe atera indi ntambwe. Reka babiri baze hano abandi babiri nabo bajye hariya. Bari karibu niko bambwiraga. Yego rwose, ariko tube dutaramye. Iyo mbyino ni nziza rwose, irakwiriye uyu munsi kugira ngo ishime n'Imana, kuko Imana yakoze ibyo yadusezeranije. Akirafata na fiesta dufatanye urukundo. Ariko bene aravuga ati reka mbanze some ngutegurize iti oya mwongere umuhate erega n'uwawe mwegere nawe kandi babaha amafoto yoherezwe ku rubuga. Ubufaransa aragerayo, Uganda aragerayo, mu Burundi aragerayo, ko twese twabutashye. Abarundi baragira bati nimugira akazoza kandi mukamaca abahezagira. Yego, umusore avuga ati ariko umukobwa rwose utageze hano yahombye, kuko njye namaze kubona umukunzi nakunze wankunze ati reka nongere ngo uhate n'umuntu uzanteguriza ituze iteye kuko utashye. Umusore nawe aragira ati uyu munsi turajya mu mashuka ibishimurwa n'ibyishimo ntutsikimba oya humura ndagutuza ijambo rijisha iwanyu ntabwo rijigisha. Ati soma arambiwe mugabo we ashengeyo kabyara atongera ngo uhate n'ubundi nzajya nguhate wowe uriho ni haho. Ariko wa mukobwa wagira ngo wariremye ubwo intege z'imiseke izuba rya kibera inka ryijugunye mu gice. Baragira bati ku buzima bwacu kandi dufatanye urukundo inkuru zivuga urwunge mu marembo. Ati nimwakire mwese mwadushyigikiye ku buzima bwacu atongera ngo uhate n'ubundi nzaguteguriza ituze iteka uko utashye. Ariko wa musore ndavuga ngo umukobwa ni nyir'uburanga butunga amahanga ntabandizi bikirewe. Umusore nawe aragira ati n'ubundi hohoriho ni haho nari kwegereje. Atongera atari gusoneka amaso ngo wabitojwe. Baragira bati hindukira amaso nkwere kubaruta. Bavuga ati reka twicare mu gicumbi cy'umuco. Hindukiza amaso nkwere kubaruta. Arabarusha kuvoma, arabarusha guteka, arabarusha kubera. Umva musore mubwire hindukiza amaso nkwere kubaruta. Chimbagira n'umwiza uwo ni ubaruta.
nsenge chimbagira numwiza uwozu waruka n'ubundi Penina yabitangije bikagenda neza reka n'ubundi akomeze bamufashe atembereze umukunzi we hari ibyo kunywa hari ibyo kurya ibitunga umubiri byose birahari twagira ngo rwose ahaguruke arabiteguye kumufasha kugira ngo ye kumwakiza ibyo kunywa gusa kuko n'ibyo kurya nabyo birahari Bye.
Yeah, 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 yeah,
uramuzi shenge ni rwego mubahizi mama so muku mugura nyeso amahitamo yaje niko bigenda yo niko bigenda ndetse natwe twese katugira neza no munsi kabishimye ko tuzana kugira ngo turusheho kunezererwa Imana kandi twishimire Imana Imana ishimwe cyane ikaze rero kuri buri wese hano mu nzu y'Imana mu rusengero rwitiwe Petero Wera ni ikaze rero kuri buri wese yemwe ikaze reka dusenge Imana dutangira gahunda Imana turagushimye cyane ko uri Imana nziza kandi uri Imana ikiranuka tugushimye ko uri Imana yacu kandi utubereye maso turagushimye ko watumize ukabana natwe ukarinda ubugingo bwacu n'imibiri yacu wakoze witeka nyiringabo wakoze kwinda bagenzi bacu wakoze kwinda buri wese witeka nyiringabo izina rye nirihabwe icyubahiro turi imbere yawe rero reka uzibane natwe uyu mwanya utugirire neza tubone imbaraga zawe tone ubutware bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urengere abaririmbyi wabika imbaraga zawe urengere ubwoko bwe bwatashye buno ku mwami reka buri wese mwami uri imbere yawe umugirire neza tukoretse gahunda zose tukoretse presipari dufasha gushyingira mwami kujya mubane nawe kandi umugirire neza tone ubwiza bwawe tone imbaraga zawe kandi umwuka wera akomeze kumwana kuba hafi urakoze Imana kuri kumwe natwe tubisabye mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen Yesu ashimwe reka duce bugufi ubundi tujye mu mwanya wo kwakirana Imana ishimwe cyane haleluya oh haleluya amen njyewe uyoboye gahunda ni Deacon Nshimiyimana Festus ndi umuyobozi w'ino paruwase umunyakire mu izina rya Yesu murakoze cyane Imana iduhana umugisha turi kumwe nyakwa presipare reka amakuru kudusuze munatwibwira mu izina rya Yesu haleluya amen rukundo ubushuti ubuvandimwe bibe muri twe amen shimye Imana kuba hano
nziza kuko yagarutse n'umupastoro w'itorero Anglikani ry'u Rwanda Diyosezi ya Kigeme nkaba ndi pasiteri mukuru wa disitirigite ya Kirambi nkaba nayobora paruwasi ya Kirambi mu bucidikoni bwa Mugongo. Dushimye Imana rero ko mwatwemereye kuba aha hantu, kandi ku rundi ruhande nkabashima Imana ko aha hahoze ari ubucidikoni bwanjye. Amen. Na paruwasi imwe twafatanyaga umurimo tukiri paruwasi ya Wingomo ngo ni nk'uwaje iwabo. Ndashima Imana rero Imana iduhamye. Turi kumwe na Blessing Choir, korali y'urubyiruko yo muri paruwasi ya Maboko dusuze ndetse na Jayesi. Thank you.
Haleluya. Amen. Damascene na Penina uko Imana yawugenye. Nagira ngo nsabe abantu bose duhaguruke. Hanyuma nsabe n'abageni begere hino hano. Bakundwa cyane duteraniye hano imbere y'Imana n'imbere y'iteraniro gufatanya uyu mugabo n'uyu mugeni ushyingiranwa kwera uwo mubano n'uwiye cyangwa atigira inama cyangwa bitewe n'irari ry'umubiri kuko inyamaswa zitagira ubwenge zigenza ahubwo abikore yitonze yigira inama neza yirinda yubaha Imana mbibutse cyangwa se mbabwire cyatumye umubano wera gutegekwa gatatu uyu mubano wategekewe kugira ngo bombi babane bafatanije bamarane imibabaro nk'uko bibakwiriye kugirirana bari mu mahoro cyangwa mu muryango nk'uko aba bantu bombi bazanwe no gufatanya n'uko gushyingiranwa kwera ni cyo gitumye niba hari umuntu uzi impamvu y'ukuri yabuza aba bantu gufatanwa hamwe akwiriye kwivuga none hari umuntu ufite impamvu mu iteraniro turi hano murakoze cyane dukomere Imana amashyi ariko hari ushobora kubona amajwi cyangwa se ubwinshi bw'abantu bumugaje yari agifite agati ndagira ngo rero mu izina ry'Imana Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera aramutse ahari azahora acecetse kugeza iteka ryose reka ntayivuge nona kuko mukwiye kumenya neza yuko abafatanijwe mu buryo ijambo ry'Imana ritemera bataba bafatanijwe n'Imana kandi gushyingirwa kwabo kuba kunyuranye n'amategeko ndagira ngo mbaze aba bombi baturi imbere hano birashoboka ko wakoranye urugendo rwo kufiyansanya wese yabonye uruhande rwa mugenzi we yari yamenye amakuru ya mugenzi we ariko ashobora kuba yabonye amakuru y'uyu munsi ashobora kumubuza yenda gufatanya na mugenzi we cyangwa gushyingirana nawe ndagira ngo mbanze mbanze pili nta makuru wabo batohoje abasenda kabara yenda yashyingiranywe n'undi mugore cyangwa se wumvise hari ahantu rwose yabanje gushyira abana benshi akaba uyu munsi yaba impamvu nta mpamvu wabonye ati ntayo ndagasenze wowe ntayo waba wabonye kugira ngo tumare amatsiko kuri uyu mwanya wabanje kubikocora akavuga ati ndagukunda wumvise avuga menya aho yaje gutangiza icyo mukora aravuze ngo niwe wabanje kubivuga ararikocora ati ndagukunda rero ngiye kukubaza ibintu niwumva bitakujyamo uvuge ngo simbyemere niwumva bikujyamo uvuge ngo mwemeye ibyo natwe tubyumva bose babiri bikora Imana na Masere wemeye ko uyu mugeni Penina ko ari umugore wawe ushyingiranywe ngo mubane umubano wera aho bashyingiwe mukurikiza itegeko ry'Imana uzajya umukunda mukuyakuya kandi umurinda ari muzima cyangwa arwaye uzareka abandi bakobwa bose n'abandi bagore bose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara kumwe mwembi Amen.
y'iterambere rigenda riza n'impundu ziragabanuka ariko turi mu nzu y'Imana impundu n'iz'Uwiteka rero umuntu avuze ngo amwemeye atyo ubundi abihakane twakwikubura twese ariko ubundi tubwire gushima Imana Imana ishimwe reka rero na Penina mubaze niyumva bimujyamo aravuga ngo mwemeye ntyo n'ibitamujyamo nabyo abihakane usenga Mana Penina wemeye uyu mugabo Damaseni kwa mugabo wawe mushyingiranwe umubano w'umwana wera w'abashyingiwe mukurikiza itegeko ryera ry'Imana uzajya umwumvira umukorera umukunda umwubaha kandi uzareka uzajya umurinda ari muzima cyangwa arwaye kandi uzareka abandi basore n'abandi bagabo bose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara mukiriho mwembi murakoze cyane iteraniro ryose ryabonye nta mpamvu aba bombi nabo babonye nta mpamvu hasigaye rero umuryango niwe uri butwemerere kugira icyo dukora nko gushyingira umuryango ntawuhagarariye umuryango se afite kuraje menya ibintu biri guceka nifuzaga ko rero nibari ka mikorofone mwamuha aba bantu ubwo rero
uyu mwanya bagiye kurahirana indahiro, buri wese agiye kurahirira mugenzi we. Kandi nababwiye numvise umugabo n'imbogo ngendubi ariko afashe ntareko reba uwo muntu imana yaguhaye ugiye rero kurahira unahirira ikomeye kandi urahira urahirira umuntu murebana yewe Jean Damascene Bikorimana ndakwemeye Musengimana Penina ko uri umugore wanjye dushyingiranywe ngo tubane akaramata uhereye none mu mahoro no mu byago ubutunzi no mu bukene urwaye cyangwa uri muzima nzajya gukunda rukuyakuya kugeza aho urupfu ruzadutandukaniriza nkurikije itegeko ryera ry'Imana bikurangiye nyo arahirira Damascene yewe Musengimana Penina ndakwemeye Bikorimana Jean Damascene kuba umugabo wanjye ishyingiranwe ngo tuzabane akaramata uhereye none mu mahoro no mu byago ubutunzi no mu bukene urwaye cyangwa uri muzima nzajya nkukunda nkugusha neza nkumvira kugeza aho urupfu ruzarutandukaniriza nkurikije itegeko ryera ry'Imana mbikurahiye nyo bageze mu mwanya mwiza ewo umwana impetamo ikimenyetso cy'urukundo uhereye none abo wateguriye kubakana urugo uyu munsi ukawishura igihe cyabaye kikagera tugushimiye indahiro bamaze kurahirana kandi bagiye kwambikana impeta izi mpeta abana baba bagiye kwambikana uzihumugisha kandi nandi zizajya zibibuka ko urukundo rwabo rutagira itandukaniro bazahore babana kugeza igihe uzagarukira byose tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen bintu byawe byose mugaba mwibura nka bitatu
Ngaye damase. Imwe mu bintu bitatu cyangwa se bitatu muri bimwe muhaye harimo ubuzima bwanjye, umubiri wanjye, ubutunzi bwanjye. Mongerereho kuvuga ibyo yavuze. Nawe uvuge bitatu byibura byiyongera kuri ibyo umubiri n'ubugingo se murabihuje. Sengimana Penina, bimwe muri byinshi muhaye harimo no kumutuza mu mutima wanjye ndetse no kumuha reka mufashe byabimuhe abimubikire mwebwe n'umugore. Reka basabe bapfukame dusenge Imana. Turagushimira yuko ari wowe tabo rwose n'umwuka kandi ko ari wowe uri mu bugingo buhoraho, kuko turakwiringiye wowe Yesu mwigisha wawe. Aba bantu, uyu mugabo Damaseni n'uyu mugore Penina, abo dusabira umugisha mu izina ryawe, kugira ngo nk'uko Isaka na Rebeka babanaga batava mu isezerano, aba ariko naba impeta itanzwe kandi ikemera niyo kimenyetso kandi umugabo wo kubihamya. Bajye babana iteka bafitanye urukundo n'amahoro biboneye rwose, bakurikiza amategeko yawe. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Abo Imana yatereranije hamwe imyaka kirenga umuntu batandukanya kuko Damaseni na Penina bahuje umutima ngo bashyingirane gushyingirana kwera kandi bagahamije imbere y'Imana n'imbere yanyu basezeranye batyo, kandi babyerekanishije gutanga imena no kuyakira kandi no gufatana mu ntoki. Nicyo gitumye mvuga nti aba n'umugabo n'umugore bashyingiranwe bivuze mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Ahinguka kw'Iteka wese akagendera mu nzira ze, kuko azatungwa n'imirimo y'amaboko ye. Uzajya wishima, uzahirwa. Umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane mu kirambi cy'inzu yawe. Abana bawe bazaba nk'uduti twa Elayo gusa neza yawe. Uko niko umuntu wubaha Uwiteka azahirwa. Uwiteka azaguha umugisha kuri Siyoni, nawe uzabona ibyiza biva kuri Yerusalemu n'isi yose ukiriho. Ni koko uzabona abuzukuru bawe amahoro abe mu Bisirayeli. Icyubahiro kibi cya Data wa twese n'icy'Umwana n'icy'Umwuka Wera. Amen. Data wa twese uri mu ijuru, Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibikorwa bikorwe mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru. Uduhe none ifunguro ry'umunsi bukeye, tubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababitugirira, ntuduhane mu bitwoshya ahubwo udukize umubi. Amen. Nyagasani, kiza uyu mugaragu wawe n'uyu muja wawe, abakwiringira ubatabarishe gutabara kubahera hawe, ubareba n'ukuba ubabere ubuhungiro bukomeye. Nyagasani, umva ibyo tugusaba. Bicare hanyuma nongere nsaba abageni bacu bapfukame. Ube umugaragu wawe Damaseni n'uyu muja wawe Penina umugisha bibe mu mitima yabo, imbuto zizana ubugingo budashira.
kwiga kugira ngo bajye basiga mu ijambo ryawe ryera bikabagirira umumaro bisoreshe ibyo bakora mwami wacu ubarebe n'imbabazi mu ijuru ubahe umugisha kandi nk'uko wahaye Aburahamu na Sara umugisha ukabanezeza cyane aba ariko wemera kuguha umugaragu wawe Damaseni n'uyu muja wawe Penina kugira ngo bitondere ibyo ushaka bahore barimbana neza n'amaboko yawe bakomeze kukundwa nawe iminsi yose bazamara bakiriho tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu ari gukurikira izindi gahunda no gushima Imana biri buze
ndagira ngo mbasabe ikizamini cyangwa se icyo mwagombaga gukora muragikoze mube mwisubiye mu myanya yabo imana ibahe Yesu ashimwe haleluya reka twongere imana amashyi kubaza
imana ndi mu mungu akishusho yayo afitishusho y'imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye twakeneye ijambo ry'imana reka nibutse disipuline y'itorero ryacu angilikani ndetse nyiramunani hose birabujijwe kuza mu rusengero wambaye ingofero bonye abashinzwe porotokole barimo kuburana n'umuntu cyane bari binjiye mu rusengero ntabwo bikwiriye kuza mu rusengero mu nzu y'imana wambaye ingofero ikindi ntabwo bikwiriye kuza mu nzu y'imana wambaye imyenda igayitse nari mbonye ejo yapfukuse ngira ngo ntabwo bikwiriye mu nzu y'imana baze kudufasha rero bameze nk'abo ngabo porotokole icyo ishinzwe nabo tuba twavuze hariya bajye baturebera mbere nabo ntabwo tubashaka mu nzu y'imana sibyo bene data inzu y'imana ni inzu yo kubahwa ni inzu y'imana nini ikorerwa muhesheje imana icyubahiro abambaye ubusa rero batagendanye n'umuco nyarwanda abo ntibakwiye kuza mu nzu y'imana n'abo ngabo bambaye amagofero ntibakwiye kuza mu nzu y'imana imana idufashe bajye bohereza na disipuline kandi bakora ikintu imana bagomba no kubaha murakoze cyane reka rero tujye mu mwanya ijambo ry'imana dusenga imana imana data twese mu ijuru imana Aburahamu na Isaka na Yakobo turagushimye ko uri imana yacu tujye kumva ijambo ryawe rero reka uzabane natwe ushyigikire umukozi wawe umwambike imbaraga zawe kandi ijambo ryawe tujye kumva umwambike imitima yacu bitubere impamvu n'urugendo bidushoboze gukomeza kuba mu bwizero tuba izina ryera gutura mu mutwe tuyisabye mu izina rya sezi umwami wacu amenyo turasabira uyu muryango mushya wa Damaseni na Penina kugira ngo uzawuturemo baguturemo ugendane nabo ukorane nabo baronke imigisha yose iturutse mu biganza byawe nibyo tubasabira dusabira itorero ryose natwe twisabira ubwa Yesu Kristo umwami wacu amen haleluya reka rero twongere imana amashyi ijambo urakoze cyane reka rero tujye mu mwanya wo gusinya amasezerano kw'abageni ibyo barahiriye hano imbere yanyu bagende banabisinyire Bye.
yegob.com Sinzi igihe nsigaje ku isi Sinzi umubare w'inyenyeri Ariko hari ikintu kimwe nzi Nesi jana ku ijana Nuko mukunda Yehehe Wowe nziri gera ku munezero wanjye Umutima wanjye wawuhinduye Iriba ry'akanyamuneza Ni muri West Nairo Arukazi n'ukunda ugakora kubera ko Avuga umuzi muzimbo Ni mu murebe uyu mugabo rwose ndabona yabasha no kubyina ikinimba Bitewe n'uko asoma asubiza ko ntago ari wa mugabo bita kibiga amazi Ni mu murebe uyu mugabo n'umuhanga Ndeka rero dukomeze twihera amaso Urukundo rwanjye irubavu rwanjye Ibyo ntukabishidikanyeho Ndagukunda Yakire inshuti Tambuka kandi utambuke nk'uwatojwe utambuke nuko teri ntambwe teri ntambwe basange iyo nkozeho numva umuri irusubijwe nkumbi yose kugase kundeba biryohera umutima wanjye Namubalimba nuvurisha maryanjye Ni wowe nambara nambara nkaberwa Kuba kure yawe Niyo ndwara yanzonga Inseko yawe Inkoraho ntashyikira Ndagukunda Ndagukunda Rimwe na rimwe mbura amagambo mbivukamo Nkumva naguhobera gusa ngatuza Urukundo rwanjye Irubavu rwanjye Ibyo ntukabishidikanyeho Sekona kuko ndagukunda yegob.com Thank you.
twaguwe neza twasusurukiwe kandi nuko naje rero ndi mu butumwa bw'umuryango musaza Habanimana FM yambwiye ati nugerayo ndabizi uragerayo neza amahoro kuko twabisengeye genda ubashyikiriza umugeni nk'umusaza nawe cyangwa se nk'intore twizera mu muryango ntugaruke udahaye abantu uburenganzira bwo kugira ngo bakore imirimo ndabizi imfura na se barangana ni ukuvuga ngo Damascene arahakubereye maze rero umwana wacu azi gukora ariko n'amakuru mfite neza nuko na Damascene nawe ari umukozi rero mu izina ry'umuryango nkagira ngo nkubwire ko hari iwanyu ndabizi irahera za nyiragikori n'ibindi izo mbuto zose twazizanye mu izina ry'umuryango rero hari umugenzo ukomeye witwa kogosha no gutwikurura abakristo rero byose turabikora mu izina rya Yesu bigakuru
yegob.com. Sinzi gihe tsigaje kwisi, sinzi umubare w'inyenyeri, ariko hari kintu kimwe nzi neza, ijana ku ijana nuko ngukunda. Yehehe, wowe nzira igera ku munezero wanjye, umutima wanjye wawuhinduye iriba ry'akanyamuneza. Yo indoro yawe inkoraho ntashyikira, mva ndagukunda ndagukunda. Rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, mbumva naguhobera gusa ngatuza. Urukundo rwanjye irubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho. Ndagukunda. Nkozeho numva umubi irusubijwe, nkumbi yuse kugase kundeba biryohera umutima wanjye. No mu bandi mba numvurisha maryanjye, niwowe nambara nambara nkaberwa. Kuba kure yawe niyo ndwara ya nzonga. Inseko yawe inkoraho ntashyikira. Ndagukunda ndagukunda. Rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, mbumva naguhobera gusa ngatuza. Urukundo rwanjye irubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho. Hawe ni isegonda kuko ndagukunda. yegob.com. God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I plan for you? Oh, I pray for so long. Be my forever, I promise to never lay you down, baby. This is my love. I belong to you, you belong to me.
to my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele. Milele. We utaona, utaona, we utaona. He's on a highway anymore. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. Yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful. Make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away? Far away. You love me better. Better than I love myself. I just want you to know. You trust me better. Better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever, I promise to never. I belong to you, you belong to me. I give you my heart, this is my vow. When you see the red, I pay your umbrella. I give you my heart, this is my vow. This is forever, forever. I give you my heart. This is my vow. With me.